Igikanu cy'imboga, umusore w'igituza gihanitse ibyuma, rutegesha rwa Kamanzi, ndi y'amashyengo ngahore. Mwana wanjye, uzaba intwari. Ndagukunda kandi nkunda u Rwanda, niyo mpamvu ngiye kurugutura. Uzarubera intwari, uzaba ingenzi, uzaba ingenzi wunganira imanzi, uzaba ingenzi wusa ikivi kimena. Mwana wanjye, uzaba intwari. Ndagukunda kandi nkunda u Rwanda, niyo mpamvu ugiye kurugutura. Uzarubera intwari, uzaba ingenzi, uzaba ingenzi wunganira imanzi, uzaba ingenzi wusa ikivi kimena. Kibondo, ngiyi impano iruta izindi igihugu cyacu Imana yaduhaye, tutabiyisabye, tutanabihisemo. Twavutse dusanga turi Abanyarwanda. Dusigasire uwo murage mwiza twahawe n'iyaduhanze idukunze, ikatwifuriza ineza, ikaturaga umunezero. Mwana wanjye, saro ryanjye, ntuzabogora ayo mata y'urwererane mu nkongoro y'ibwami umwami uruta abandi yaduterekeye ku ruhimbi. Ese naturwa nageze iyi mpano irenze kuririmba, kuwa turukesha ariwe muhanzi, umuhanzi mukuru n'Imana? Mwana wanjye, uzaba intwari. Ndagukunda kandi nkunda u Rwanda, niyo mpamvu ugiye kurugutura. Uzarubera intwari, uzaba ingenzi, uzaba ingenzi wunganira imanzi, uzaba ingenzi wusa ikivi kimena. Mwana wanjye, aho uzajya uba uri hose, ujye wibuka ko nawe uhamagariwe kuba intwari. Ubutwari twese buratureba, ntibikiri iby'abayobozi b'igihugu bonyine cyangwa ingabo zikirinda. Nawe muganga b'intwari uvura abantu, mwarimu nawe urera, uzirikana cyane ko ari wowe mushumba w'intwari z'urw'ejo. Niba uri umuhanzi w'indirimbo, izakubera inzira y'ubutwari. Niba uri umukinnyi w'umupira, izakubera inzira y'ubutwari. Wowe mworozi nawe muhinzi, izakubera inzira y'ubutwari. Wowe usudira nawe mukanishi, izakubera inzira y'ubutwari. Padiri, furere n'umubikira, izakubera inzira y'ubutwari. Pasitoro, porofete na shehe, izakubera inzira y'ubutwari. Wowe ushinzwe isuku n'isukura, izakubera inzira y'ubutwari. Wowe utwara abantu mu muhanda, izakubera inzira y'ubutwari. Mwana wanjye, uzaba intwari. Ndagukunda kandi nkunda u Rwanda, niyo mpamvu ugiye kurutura. Uzarubera intwari, uzaba ingenzi, uzaba ingenzi wunganira imanzi, uzaba ingenzi wusa ikivi kimena. Mwana wanjye, uzaba intwari. Ndagukunda kandi nkunda u Rwanda, niyo mpamvu ugiye kurugutura. Uzarubera intwari, uzaba ingenzi, uzaba ingenzi wunganira imanzi, uzaba ingenzi wusa ikivi kimena.